Ikaze mu ikinamico umurage y'uyu munsi. Urubyiruko rwo mu mujyi wa Budembera urabasuhuza. Abatuye mu misozi ya Murera ndetse na Cyuza barabaramutsa. Naho abo mu mirambi ya Nyarwaya bo ngo mutahe. Ntukikwe n'ikinamico umurage maze ubigireho byinshi byubaka. Mada waramutse. Waramutse neza muga. Ariko singaho sigaho. Ntabwo ariko nakora ubura barimo baratureba koko. I'm not going to be able to do this. Erega buriya impamvu tuba tubabwira ngo muzane nuko byagaragaye kwiga gahunda yo gukingiza abagabo kenshi bayiharira abagore kandi si byo rwose bari rero muganga nabuze ko ngusobanura ko nabonaga iruhande rwacu uzi abagore benshi cyane kandi uzi nawe amagambo y'abagore ariko nyine ngiye mfite akabazo k'umwihariko ari nacyo gituma ubona nyenza ngenyine yo babara rwose ntabwo namenye ko ufite ikibazo cyihariye ariko ubu nta kibazo bakimbwira kumva niba ari cyo nagufasha Mwale rushi zumbira mzazari ni mga wawange kuchindi zungani. Kwa wana nijini mmasu. Mfakari ichi wa soko na wawazi. Yo, mwakwa hindi sabi mbabazi soko kushinyaguri lano uko na harimbizi. Yari itahiese. Ya na uge apfu ya riku. Hei. Ayu kwa njine suwe tuwana. Kwa njine mbalano ndi mga tutamu kucharanya. Ebi ya na achi wazo ni visanzgui. Yari wenchi wabai hugurichu. Gusa nabyo yuja bibi nzitizi. Kuko hari abantu babyariye iwabo atinya kuzana abana kwa muganga kubakingiza kandi rwose ntacyo bitwaye kuko abo bana nabo babakeneye kubaho mu buzima nk'ubw'abandi bakabaho neza icyo kibazo rwose ngifite ngenyine muga menshi baragifite bagakuzana abana ngaho kubakingiza ngo abantu batabona ariko naho wabyumva kuko muga erega nabiteye ipfunwe ariko zikubyarira mu rugo erega ikibazo si umubyeyi ahubwo n'ingaruka zigera ku bana umwana wafashwe n'imbasa kokorishe akaniga cyangwa isero narimo kubigisha ejo bundi urumva utabumuhe mukiye ubwo sakuza akamenya ko yazize uburangare bwawe urumva rwose wazamukizwa n'iki njye rero simeze nk'abo ngabo muga kuko akivuka njye umwana wanjye atangiye kumukingiza ibyo ni byiza rwose kandi uzakomerezaho ujye ukomeza ucunge kuri ya fishi tubaha niba gahunda y'ikingiza yageze umukingize rwose ntazakikiriza inkingo hagati kuko atari byiza zose umwana agomba kuzibona uko zagenwe ahubwo se muga ndakumva ufite ikindi kibazo kandi sinzana no kuri bukimfashemo nacyo kimbwire nta kibazo turagikemura niba kiri mu bushobozi bwacu urumva nyine umugabo twabyaranye uwo mwana eh yahise ntangiye nyine nsigana ngo n'ubuzima mu mujyi wa Budembe aho rero nakomeje kurwana ku mwana wanjye nkora ibishoboka byose ndamukingiza nkora inshingano zose nk'izo umubyeyi yego nyuma rero naje kwigira inama yo gushaka umugabo twabyaranye umwana wa mbere ndebe ko yanyemera akanshyira mu rugo tukabana okay bivuze ko maze kubyara abana babiri ku bagabo babiri batandukanye cyangwa nabyumvise nabi niko bimeze urumva rero ko no muri kwa kurwana no kuva Budembe nzinaha hari inyungu ntubahirije none ndimo ndibaza ngo nzakomerezaho cyangwa hari ikindi kintu byishye ibyo rwose nta kibazo kibirimo uzakomeza inkingo izo utafashe tuzazimuha yego ariko nanone ukazirinda kuzongera kwica gahunda uba warahawe yo gukingiza kuko ubundi buri rukingo rugira amezi umwana ruhererwa ibyo ndabyumvise rwose muga kandi urakoze Imana ikumbira umugisha kumusobanurira rwose none se ko nshimye byumvise umugabo mubana kuki yanga kuguherekeza gukingiza uyu mwana hari ikindi kibyihishe inyuma Mashagaga wazanye rwose n'ubushyo yagaragaje ikigere na. Eh. Byagushyiraga neza neza amagoma indaje. Kubera ko ndi mukunda abantu. Aba. Kaje wembe nzibye. Ngo mukunda abantu. Bavuze ko ari mukunda abagore se. Cyakora n'umugabo umushyizemo igitenge. Eh. Menya nayo bahita ibahita ubushyira muri aba bantu. Wa mugabo urabakunda pe. Akoza rana n'abakira. Ubwo se watanga ibimenyetso. Aba da. None se bikwe uretse ubundi mari gundi mugore uri nahe muri murera.
utarafasha ngo umukemurire ikibazo cyangwa umuganirize neza wende yaba ari inde wende ufate urugero aho muranyumvira hanyuma sibyo bikaba ari byo bigize ikibazo cyuko nkunda abagore amashakara ahubwo noneho duha urugero noneho Kwabucegwa uyu ngo uyu mwe waba mugane mu cemu rihumye ukagira icyo ukamusengerera cyakoze wenda harugo jyagira cyo akaringurira soma anabwo rimwe ariko ese subuhamya ushaka kuzagira icyo gahinduka umugore rero aho ndakuyamye aho ndasabaga niwe yabura tevugurira kandi hari ibyo umufasha mvaho soko uziko banavuga ko ari batenda mariko ariko ibyo bintu biravuga kuvagira himurira nibwo mariko abashije gusama ibyo nyine nakubwiraga kwa magambo bimurira nta handa are kari akana ka mariko ko gafite base benshi ah ntambwi nukuri da kuko ari ntambwiye kwasanga ngo ari akagasake harabakeka papiasi harabakeka ngo ntuzi uyu nguyu cyahe kuvize oya nuza se bavuga ko ngo nayo mikeye mu budembe nuzi papiasi oya nako farakeko nibyo ariko nawe urakeko nyine nubwo uri kugenda wica ku ruhande inde cyakarabanye ka barase wowe nyine baragukeka cyakarabanye ka barase cyeje hanyuma ukumva se koko jewe na marigo ari jewe bisekeje rero ariko nkigeri na hanga oya wowe birumvikana ahubwo aga bagabo byari impanga y'inamura nabaza soko se nka byari impanga birashoboka kuko igihe cyose yakubyaza kandi ntago bagombera ibintu byinshi ariko se nanyemere nkabere ku bufindo tugahita tubukora ngahita none mbabwira ni wa mutenda ari muri twe hano nibyo se ngahewe bana amafuti yawe ndafyatura naho ubundi mikwege niba koko umwana aryamye nta kuntu wahakana ko atari uwo mubyaje ngo mikwege iki aho kubisabita ngo se aryamana se waruhari ajya kuhaba byo urabona se nahaba reka wenda tuvuge ko ari byo none se bivuze ko ari gihe wawe waramuteye iriyanda nta wundi ubishoboye rega none se wenda buri asanzwe yari yarasa oya reka nkubwire mwana mikwege ugerageze kutwumva impamvu bakumuganuka nuko uba mu bagabo ubona rwose ahangaha bose ubuki bwa marigo babusogongeyeho ariko nta n'umwe wabashije kuboneza ku ntego kandi yumve neza none se harutaronyeho aya abonyeho ni benshi bitugiye utaronyeho kuba rero wowe ubyara impanga noneho ukaba ufite n'amafaranga ubu wavuna ndinda ariko marigo ko abana mwirahira ahantu hose cyane rwose ariko koko bafane nimwibuke igihe nazi sejo ubundi koko nanese ubuze hafi amezi atatu byibuze umaze inama ikwe ntangaje pe erega muri kubyemeza neza neza utabyemeza se ndaboneka ni iki se ariko sha wabareka wa mugani ngahindura ingamba nkita ku mugore wanjye n'abana banjye mwebwe mwazasaza umuntu aya mahirwe se yayakura he uwamutinda rega azamenyekana mariko ubwe ashyizemo atatu sha n'ukuri kw'imana no guhita ajyana kugarura ati jyewe mariko umugaragaro mvuze yuko cyangwa azavuga mikwege kuko n'ubu ngubu niyo somye icupa tavuga ati bakabare bakagira ngo muri abagabo se nk'amikwege byibuze ariko buri kintu gitangaje buri uzi ko na marigo yaba ashobora kuba atazi uwamuteye inda namwe muramukabiriza ubwo se yasambanye na benshi ku buryo atazi uwayimuteye ye baba we mbefaniye utangajwe n'iki ubwa mbere ubonye umugore yicaye nk'inzoga wa mugari cyane iyo yanaziguye numbarize ndabiragize ngo nizo nikopesha aha ni iwanjye ndi aha ni iwawe koko none se ko ndeba uhahinduye akabahinga kandi nzi ko ari byo turanguza gusa ubwo bizagenda bite gusa ariko ndabona iseta imaze kumenyera da none se nacuruza izo ntazi niba zihe cyangwa zidahiye ahubwo mbwira nawe ngo upfundure usomeho wasa gukora muganda utazi ibihengerwa uko bimeze yewe wabandi ndarengana na kera ya besi ataragenda sinigeze nsoma ku nzoga na rimwe nsakura nanjye sinzi uko inzagwa zimere umva niyo nakabije ninywera amaruru kandi nabwo kuva namara kubyara nazivuyeho zose burunduwe amaruru rwose hari aho guhishe se ushatse nyamara wajya winywera nta handi hawe uzapfa njye ikibazo regasi uwo kunywa ikibazo mfite ni ukuntu ari wowe urimo kuzinywera ubu se fumbere ntazasubira ku isuka kuko kandi aribwo agitangira fumbere mureke afite amafaranga sinzi impamvu urimo kumugirira impuhwe none se fani
afite aho guhomba yego ra cyangwa aho gwendo wamufasha kunguka kurusha ko yacuruzaga mbere urugo rwanyu rugatera imbere nako business yanyu igatera imbere da nyamara nibyo yaruvuze mbere nibyerega n'urugo kagira inkuru arimo neza cyamaze gucamo aha natubwira arahibere gusa nyina makuru angera mu matwi nuko urugo rumaze guhama wagize ngo abagore binahaturakina aha muri iki giherega buri wese n'ukwirwana ntabwo mukina ikibazo nuko bamwe na bamwe bazajya usanga bategaze kavamo habe se kandi nawe wewe wamaze gusubizwa ikibazo nitwe ariko nahanga ibintu byagiye mu buryo muganga ngo birimo neza ndabesha se ese makuru muyakurahe we aha nako naye nibagiwe gusa we ngo ntabwo byantangaza kuyamenya kuko andi makuru angeraho ngo nuko nawe hari ukuntu mumeranye abagore b'ikigihura bitiranye urora naba zaguteraga papa namubwira icyo azijyanire ku myaka yanjye rwose ntabwo ndiho kurwanira abagabo n'abandi bagore sha davi shyitse umutima hamwe rwose umva muganga nta gahunda rimwe mufite yo kumutwara nzanamba kuri urugo wanjye twabyaranye umva nancika azagende wa mugani wawe bitari ibyo ntibi ari n'ibyawe mukomeze mwivuga ibigwi nababwira iki cyangwa ubundi murabuzwa n'iki kwidoga ko mwese mubyiri ibintu oya nawe humurere gafungera zaguhoza marira na rwaserera wari warashyizwemo na cyo mudashobotse humura rwose ehe ninde wakubwiye se ko ashaka kubana na fundire naha dusubikiye ikinamico umurage y'uyu munsi ni kuri City Radio kuwa mbere igice cya kinwe kigasubirwamo ku cyumweru hose saa tatu z'umugoroba ikinamico umurage muyigezwaho n'umuryango Umurage Communication for Development ku bufatanye na Ministeri y'Ubuzima ibinyujije muri RBC